Sinjyewe uyikoze. Nzovu, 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 Mr Elephant. Mr. Ladies and gentlemen, nizere ko mumeze fresh, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengero bwaryo ndetse n'umujyi wa Kigali. Nk'uko bisanzwe ni TWJ Record, muba muri kumwe na Jay. Ya, ikintu ngiye kubagezaho uyu munsi ni amakuru ari kuvugwa kuri Nzovu, yuko ejo bundi yakoze amabara, noneho sinema ikibera sinema koko. Nk'uko muri kubireba kuri screen zanyu, murabona ko umusore hano, cyangwa se umusaza, cyangwa se umujene, umwita icyo ushaka bitewe n'uko umubona, uri kubona ko banze ko yinjira, akinyurira hasi muri grillage, akiruka ajya kwifanira. Ya, rero ntabwo ari cyo kituzinduye, ahubwo ikintu ngiye kubabwira ko uyu mugabo Nzovu yatangiye sinema kera cyane. Abenshi bashobora kugira ngo ni umusaza ushobora kuba ufite nk'imyaka nka 70, ariko ubu ngubu ari gukandagira mu myaka 50, akiri umujene kandi akiduhereza nk'ibyo yahoze aduhereza. Ya, ikintu bakunda kwibaza kuri Nzovu, baribaza ati: "Ako se Nzovu afite umugore?" Umugore amufite ndetse n'abana, ariko ubu ngubu ntabwo bakibana. Nzovu yizamukiye mu mujyi wa Kigali kwirira ubuzima no kuguma gukora sinema yiwe, kuko agiye ku cyaro nta kintu yakora, kuko ntabwo Nzovu, bitewe n'ubusitani afite, ntabwo wamwohereza mu bintu byo guhinga azabikunde, ubundi azasaza ari umwana w'umujyi. Ya, Nzovu rero ibintu yabitangiye kera cyane, kera cyane, mu myaka ya nyuma ya 94. Nzovu yahise atangira kwinjira muri sinema nyarwanda. Nibwo rero abantu batangiye kubona ko ari umuhanga, abikora neza. Twamubonye muri Zirara Zisha, aho yabikoze neza. Ewana, twaramwemeraga cyane, n'ubu turacyamwemera. Noneho ikintu nakubwira, Nzovu ubu ngubu ari mu bantu bubatse sinema nyarwanda, kandi na n'ubu bakiyubaka kugeza Iyi kipe sinjyewe uyikoze. iherezo. Nzovu, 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 Mr Elephant.